Responsable. Rayon hari ingeso Urishyuza, mbi mugira, bakagushyiraho ikosa. mukwiye gucikaho. Iyo nkwishyuza ibintu nakoreye, amatariki yararenze, Niho ubaye umunyamakosa. ntukwiye kunsakuriza, ntabwo ndi umunyamafuti. Ah, eh. Ngomba amafaranga nakoreye. Nicyo. Ntabwo ugomba kunshyiraho ngo uri umunyamafuti. Ngo abandi se. Ngo abandi se bande? Abandi ko bemeye. Njye navutse mfatanye n'undi, buri muntu agira ibibazo bye. Buri wese agira ibibazo bye. Njye rwaje umugore wanjye Oya, n'abantu b'impanga ari bagira muri ibibazo bitandukanye. Tunisia, mfite ibibazo byanjye, ndi kukwishyuza ukambwa ngo ndi kwiriza. Umutoza Selami yajyanywe na facteur eshatu. Iya mbere niyo yita agasuzuguro. Selami Gashingiye kuki? ni umutoza. Ku wa gatanu Rayon Sport yahembye abakinnyi ukwezi kwa mbere, apana ukwa kabiri, mubyumve, ukwezi kwa Kwa mbere. mbere. Baguhembye ejo bundi kwa gatanu. Bahemba abakinnyi, babwira staff, abatoza ngo mwe turabahemba ku wa mbere, ariwo uyu munsi. Salama arababwira ati ahavuye amafaranga abasha guhemba abakinnyi, ko aribo bahembwa menshi, kuki anabenshi. mutahashatse ngo mufate n'andi natwe muduhembe? Ibi si agasuzuguro? Arababwira ati njya ndwaje umugore, amaze amezi mu bitaro, abana na mama wanjye. Buri kwezi mba ngomba kohereza amafaranga. Muzi ko mutaduhembye ukwezi kwa mbere, none ukwa kabiri kuri gushira, mukambwira ngo muzampemba ntegereze. ku wa mbere. Bahita bamushyiraho ibintu ngo ni ukwiriza, ngo yajyanwe n'abandi, ngo Bimwe bakoreye Mabure, bimwe bakoreye bya bintu Mabure. navuze ku munsi wo kwa gatandatu. Bimwe bakoreye. Bwa Icyo ni icya mbere mbere. yari yarasezeye, ariko ubona nuko Kanyabugabo afite amafaranga, ahita ayamuha. Arayamuha. Kanyabugabo. Kanyabugabo. Uyu munsi rero habuze uyamuha, aravuga ati ndagenda. Icya kabiri, iyo ni impamvu ya mbere afata nk'agasuzuguro bijyanye n'ikibazo yifitiye cyo kurwaza. Icya kabiri, arakubwira ati nta kosa afite. Njyewe bazanye umutoza wungirije, sorry, wa Wa fitness, fitness. Bamugaruye Ayabonga, Bamwongera yahembwaga amafaranga. $1000, bamushyira kuri 2000. Njye mpembwa 1500. Ni gute nahembwa 1500 Fitness cy'idolari coach, ndi arusha amafaranga umutoza wungirije? wungirije? Ah, Hanyuma umutoza C'est pas juste. umutoza wa fitness akandusha, ari njyewe nyine mastermind. Mu yandi magambo arakubwira ngo listen, uretse na ka gasuzuguro ka mbere navuze imbere, aranakaba amafaranga utinda kumpa ari na menshi. Ubiki ni gute umuhemba icyatanu, Ayo yakwita umutoza nk'ubusabusa. wa fitness umuhemba Nayo 2000? ntiyamuhemba. Ibyo yabifashe nanone nko Nk'agasuzuguro. kutubaha Kutamwubaha. akazi akora. Yaravuze ati mwebwe abantu muri Rayon Sport mumara kubona ibintu bicitse, mumara kubona ibintu bipfuye, mugatangira kubitwegekaho. Abatoza. Sinzabarwe mu bantu bananiwe kuko twananijwe. Sinzabarwe mu bantu bananiwe gutwara igikombe cya shampiyona ngo bibazwe nk'aho ari ubushobozi bwacu Ngo buke ibintu byarapfuye. kandi mwaratunanije. Byarapfiriye hejuru. Urakoze cyane. Mbivuyemo.